byageze igihe inteko ishinga amategeko y'ubwayo yicara ikuraho itegeko ryahanaga umusirikare wa desatinze baravuga ngo umuntu wese twashyiriyeho igihano wese wakatiwe dutegetse urukiko ko umuntu wese ufite igihano yakatiwe kuba yagize desatinze ko kivuyeho ariko igihe yemera kurizyuminga service kugaruka nyine mu gisirikare benshi mu bajene barahunze bahunga igisirikare ku mpamvu zisa nk'izo bageraho bahindura amategeko bavuga ngo umuntu wese uri munsi y'imyaka 50 ntiyemerewe gusohoka gusohoka gute ubwo no kuvuga kujya hanze yego byageze igihe ibihugu birimo na za Polonye n'Ubudage bifata n'ababihungiyemo b'abanyayikireni b'abajene bikabajyana mu gisirikare kubatoza ngo bazatabarira ikireni ikireni igenda igira ibibazo by'abasirikare cyane kubera uko kudizatinga ndetse no gupfusha abasirikare benshi bishingiye kuki ku mubare muto w'abasirikare urumva n'umwanya muto wo kwitoza abantu barajya kwitoza iminsi ingahe ngo mujye ku rugamba iminsi ingahe mujye ku rugamba iminsi ingahe mujye ku rugamba no kubagishyira mu nzira z'urupfu no kubicisha bituma rero bamwe mu basirikare ba Ukraine bapfa imbura gihe bagira ubwoba ibintu bibagora cyangwa se bibabana bibi cyane sibyo aka kanya tuvugana ibihumbi by'amatoni y'ibiribwa byuzuye ubwato burimo kogoga inyanja zisibugana mu bihugu bitandukanye nguko uko Gasharu General Trading Limited ishyira ibyo kurya ku meza yacu kompanyi ikorera mu mujyi wa Kigali izobereye cyane mu byo gutumiza ibyo kurya mu mahanga cyane cyane salsa tomato paste ziva mu Butaliyani umuceri uva mu Buhindi pasco tomato paste ziva mu Misiri n'ibindi niba uri umucuruzi kurangurira ibyo kurya muri Gasharu General Trading Limited nicyo cyemezo kiruta ibindi ushobora gufata uyu munsi batanga fakture ya IBM yuzuye ihwanye n'amafaranga wishyuye bakorera mu mujyi muri Centenary House ariko bakagira ububiko bunini ku muhima hafi y'urusengero rw'abadivaniste hamagara 087 38 33 99 cyangwa 087 72 40 20 20 ntabwo uzabyicuza ushimiye ko ukibanye natwe ukidukurikira ndetse kuri Nkuye mu Rugeyo IV official amakuru natwe tugomba kuyakugezaho menshi kandi yaherekejwe n'ubusesenguzi nitwa Jean de Dieu Ntakirutimana ndi kumwe na Yves Nkuye mu Rugeyo Yves umeze neza cyane ndashimira Imana birambye cyane rwose ibyo nibyo twifuriza n'abantu bacu kandi nange meze neza ariko niba udukurikiye ukaba ushaka computer nziza ishobora gufasha mu kazi kawe ka buri munsi nakurangira muri SPTEC SPTEC ni iguriro rya computer ryiza cyane ariko ntabwo ari abacuruzi gusa n'abajyanama beza mu mikoreshereze ya mudasobwa bashobora no kugufasha maintenance witunga computer yapfuye cyangwa yapfapfanye muri ino si y'iterambere bafite computer zihe rero n'amoko yose ukunda Dell bafite Dell nziza cyane uri hano ntibaza ukuntu Dell ari computer nziza ni computer nziza cyane ndetse ni nayo mbashimiye benshi by'umwihariko abakora ibintu biremereza computer ugende wihitiremo aka Dell kaka i7 nahoze mbabwira XPS computer nziza cyane yego aho ibihari HP ganayo Apple cyangwa se Apple mba numva tubivuga bitandukanye bafite computer z'amoko yose bafite computer zakoze cyangwa se second hand ariko okazio America Canada na Europe sibyo bakanatunga computer nshya bijyanye na mikoro yawe kuva ku 100,000 kugera kuri 3,000,000 ubona computer hariya abantu bati 100,000 bivamo computer imeze ite hari nk'abantu bayikenereye computer yo gutypinga gusa nta video wajya gushyiramo ntabwo editing nk'iyanjye ntabwo cyangwa se undi ukora amashusho ntabwo wamukoya computer y'100,000 ariko ukeneye kwiyandikira gusa ukeneye udusofti tworoshye ni PowerPoint ni Excel ni Word baguha computer y'100,000 nziza bagane mu mujyi ni impande ya parikingi ya BK nivu ya kabiri ya etage byegeranye rwose wicaye kwa Rubangura uba ubareba neza cyane cyangwa se ubahamagare kuri 087 48 86 86 yes ibintu bite bigenda neza cyane ni kubahamagara cyangwa se kubandikira byose birakora kandi barasubiza
kuko na bacuruzi na abantu bari business oriented na babandi babaza agaciro kumukiriya bana bya bindi umuntu yenda akakureba nkuri kukurebera ku oya service nziza yo nibintu byabo ni bisanzwe usibye kuba bagira ibikoresho byiza na service nziza mu gihugu cy'u Burusiya ndetse na Ukraine n'ibindi bifite aho bihuriye nabyo hafa aho ngaho kubera ko ntibigenda byonyine ibyo bihugu nubwo ari byo tuvugaho mainly hari amakuru menshi niyo tugiye kugarukaho kandi muri iki kiganiro hari urugendo rwa Prime Minister w'Ubuhinde Narendra Modi yahereye muri Pologne aravayo ajya muri Ukraine byo turareba ibyatangaza ese bifite gaciro ki bishobora kuvugwa n'uyu mu ministri w'intebe turaza kandi no kureba uriya abanya Ukraine banze bakomeje bifuza ko naho duhera singiye guca muri byose turi bugane kuko ni ingingo nyinshi nashaka gucamo none ahangaha yego bo muri commentaire mukanye hari tubwira ati bari kunywesha amazi icupa ryanditseho fa kigendera aba bareba ibyo bindi abantu baza baje kureba nyine buri wese abareba bigiri ku rwego yes muri Bryansk ni oblast na gace kari muri Russia hafi na Kursk n'ubundi nyuma yuko kuva ku itariki eshatu kugeza kuri ubu ngubu muri Kursk nubwo situation zitagiye zimeze kimwe uhereye igihe batangiriye kugeza ubu ngubu iminsi igenda ihinduka abona ko batangiye no gucika intege ariko abasirikare bageze muri 200 bageze gutya barigaba cyangwa se baragabwa simpamya ko bakiyohereza bakamandaze babwo bawohereje bashaka kumenera muri Bryansk byanze ariko byanze ntabwo byakunze Urusiya burigamba ko baburijemo igitero cyabo ntabwo mbibona nk'igitero cya Ukraine cyo gushimangira ko bari hariya by'igihe kirekire ni nakubwiye ko Ukraine iki gitero izakishamikiraho ibindi bitero bigamije nyine gutanga message nk'iyo uri kuvuga kuvuga ngo turahari we are not here to go turi hano byiteka icya kabiri nimutekereza ahantu henshi mwitekereza kaske gusa nta hantu mufite tutagera nta naho tutagamije kugera ahantu hose mufite turashaka kuhagera kandi ubwo bushobozi turabufite sibyo Ukraine rero irabikora gutyo ntabwo wambwira ngo ni igitero wohereje abantu 200 ushaka gufatiriya oblast yose kwari ugutungurana ariko bikwereke ko abarusiya nibyo muri Kursk ntabwo bakoresheje ingufu nyinshi mu kuriperinga Ukraine ariko niwitegereza urasanga ibindi bitero Ukraine yagerageje kugaba nyuma ya hariya byaragoranye nyuma ya Kursk bagerageje kujya Belgorod apana bya bitero shuma nk'ibyari bisanzwe kuhajya kuhokipa byaranze nyuma ya Belgorod bagerageje Bryansk byaranze mbere ya Bryansk bohereje drone zirenga 50 i Moscow mu murwa mukuru ntayagarutse bazishwanya gushye birakwereka rero ko uburusiya busa nk'ubwakanguwe n'ibi bitero bya Kursk ari nabo Ukraine iri kushakira izindi mbaraga nyine zo kuvuga ngo noneho mudufashe tube twarasa kure nyamuneka hano hafi ntabwo ibintu biri kubyara umusaruro neza ariko rero umuntu ashobora kumva vuga uti wenda bahise bana ba subiza inyuma ntibyabaje gukunda ariko se ntihari igihe wabona kuba ku butaka bw'Uburusiya kwa Ukraine hari nk'ikintu kiri nomo gishya ariko kigiye kuba nomo kigiye kuba igisanzwe umva bari gushaka no gufata izo mbaraga bafite zo kuba barafashe Kursk ndetse turaza no kugaruka ku buryo batekerezwa ko hari ababafashije ibyo ingingo turaza kugaruka kwayo ariko bakaba bashatse no guhita bajya muri Bryansk ntabwo ari ikintu nahoze mbona hari ibitangaza ko byita ngo is it a new normal in Russia ababyandikaho gutyo babyibaza bafite ishingiro hari ikiganiro noze nganiramo na mugenzi wacu wo kukwezi witwa Theo yego banza hari ibyo nyarukiyemo nk'intore mpita nshaka ibisubizo nibyo avuga ati ariko ubundi ibintu byabaye byaherukaga mu ntambara ya kabiri y'isi bikaba biba none si ikimenyetso cy'uko Uburusiya bwarangiye ntabwo ariko miyita rero kuvuga is it going to be a new normal it is possible ariko ku ntera inganite sibyo yego
warufite inka ijana zawe uragiye sibyo none hari ibirura byateraga inka zawe bikaryamo inka imwe buri mwaka cyangwa ebyiri yego mwaka warwanaga nabyo ku ruzitiro none ufashe ingabo zari kuri rwa ruzitiro ururwanya bya birura uzijyanye mu isenga yabyo hirya kandi hari ibiruru siza byamaze kugera mu ifamu yawe sibyo n'indi nzira ifunguye nyine uciye musohoka yacamo ibindi birura urage ugeze mu isenga ya bya birura usanzirinzwe nabi ari kugira gace kamwe k'ibirura ufunga ku rwego nta birura bizongera kuhaca ariko zanka noneho ibirura birimo birarya eshatu buri munsi byaryaga ebyiri mu mwaka uri mu yihe nyungu birasa nk'ibyo bya Ukraine birasa nk'ibyo bya Ukraine kubera iki Ukraine yafashe uburasirazuba bwayo uburinzi irabukeneka ngo yishimiye kujya ku butaka bw'Uburusiya Uburusiya ifataho teritwari itari na kimwe cy'igihumbi kandi ubwo mbivuze gutya hari abantu bari buza n'ibya bindi byabo nta na kimwe cy'igihumbi abantu Ukraine ifite kuduzi n'akandi gato muri kaske erega tubara ibitero yateye kaske uzise ngo muri kaske ifite antanganite ni kilometero kare igihumbi na zaragabanyijwe bari bageze muri kilometero kare ibihumbi bine ngira ngo oya so far bafite nk'icyabiri bafite nk'icya wenda ndushaka twarondise bibe bibiri nese kilometero kare ibihumbi bibiri ku gihugu gifite ubuso bwa kilometero kare miliyoni 17 plus ikirenge bwifite ahantangana ikihurusi nta gatonyanga mu nyanja oya ni rira rimwe mu ni gatoyi ariko still ni territory igihugu kiri sovereign yego ariko yo bafite 25% ku ijana plus sibyo ndetse baragira n'ubushobozi bwo kurasa mu murwa mukuru Kiev biboroheye and they are now advancing and taking more and more territories noneho some of additional territories are being captured as a result of this incursion of Kursk. So ni inyungu yihe icyabaye nuko abarusiya bo bagize priorities bagize iki priorité barabara batoke situasimeze gutya aha hantu nitugwa mu mutego wo kuvana ingabo zacu ari ngo zije gutabara turaba tuyatayemo nitujya gukoresha ingufu z'umurengera mu kubavana aha turiyangiririza cyangwa turabaha icyuho so amahitamo aboneye akwiye kandi atunganye n'ayahe no kubitwara gake ni evacuation no kubakasiriza iwabo no kugira gutya A B C D E babitwara batyo kugeza ubu Ukraine iracyavansa niyo mpamvu nge natanye babwira nti ni gambo abantu mujye mwita ku bintu tuvuga siri tukuri ibi bintu byi nitugera West Africa tukajya mu bindi bice by'isi mujye mutwitaho cyane n'ibindi biganiro dukora mujye mubyitaho kubera ko siroga yacu hano iravuga ngo nothing but authentic ni siroga nashyize aha ntaranatangira kujya sibyo kubera ko nzi icyo authenticity ivuze mu itangazamakuru kandi narabibonye ko bitarimo kwibeshya nyine icyo nakoze natangiye kubona gipayinga iyo mvuga gupenga simvuga amafaranga yo ntayo ariko credibility sibyo icyo abantu nyine bari kuri calibre yo kumva ibi bintu tu barabyumva tuvuga ibintu bakajya kubishaka bakabireba reba nibya hano mu karere mu Rwanda niki biyo hari amakuru umuntu ashobora kutabona bigatuma umuntu ariko icyo twemeye kuvuga nyine tuba tugomba kukivuga mu mabara yacyo uburyo biri ari byo amakuru hari igihe tubana amakepe si nkubeshye hari nk'ibintu mba nshaka ha amakuru kambana make kandi nkumva nta bundi buryo nza kugira ngo nyabone niyo mpamvu ariko hariya aho biriye mujye mwita ku bintu tubwe nitubabwira ngo ibintu biri rayiki biko bigenda gutya mujye mugaruka mumbwire muti aha watubwiye ko biza kuba gutya ntibyaba it's been almost 1.5 years ntangiye kujya dukora gutya nabikoraga no mu documentaire ko nkabwira nti
ibi ntibishoboka hari ibintu biba nyine bibarika ikirene hariya ikintu cyo nyine cyashobokaga nuki kuza mu buryo bweruye bw'ingabo za Neto nibwo advance yashoboraga gukunda ariko Neto yabigiye mu biguru ntege iza nyine yitwikiriye ikirene kuko izi cyo bivuze kuhaguma rero kuvuga ngo bigiye kuba a new normal yego ariko bikora iki bishobora kuba ahantu nta muntu nta mbwa yahabaga sibyo ariko stili ni yahaje kabidafite imikaka itwaye iki ejo ndawaza uri kumbwira ngo imbwa n'ingwe ngo n'intare none ugaruye iby'imbwa itagira imikaka ariko ntange ndiyo so ariko iyo narebye hari amakuru ya ndavuga ko n'ugushoboka kw'iki gitero cyo muri Kursk nubwo twaze tuvuga ngo Bwongereza Canada nibo batoje abasirikare ibihumbi n'ibihumbi bateganyije ko bagomba kujya muri iriya operation ndetse bamwe bagiyeyo nubwo mara rero tutageze kuri urwo rwego bavuga ngo 2020 ariko hari andi makuru ari kwimaginga kandi afite ikintu gikomeye cyane avuze yuko mu ngabo z'Uburusiya harimo ubugambanyi bwatumye kiriya gitero gishoboka ibyo ariko hano narabivuze ku basirikare bakomeye hano narabivuze ahubwo icyatangiye amazina yatangiye kujya hanze narabibabwiye nti ntabwo igitero nka kiriya gishoboka nta involvement cyangwa nta kiganza cy'umuntu mu ngabo uhari kandi agomba kuba ari kamanda uzi gituma agomba kuba ari kamanda se ni udeploying ni utegeka ingabo ngo ni muryame cyangwa ni mubyuke nyuzibwira ngo mujye ku musozi cyangwa ku kibaya sibyo hari cyo bivuze ibyo rero abibuka basubira inyuma mu kwezi kwa gatandatu mwaka ushize kuri ya mutiny ya Yevgeny Prigozhin agumukana n'abasirikare be cyangwa se abacanshuro be bagasubira inyuma mu Burusiya ngo badashaka kuvanaho Sergei Shoigu by then yari minisitiri w'ingabo icyo gihe byavugaga ko CIA yamwegereye ikamuha kope ya miliyaridi ebyiri na miliyoni magana abiri miliyaridi esheshatu na miliyoni magana abiri z'amadolari nka France ayakenyereraho hari hamwe bamwe batekerezaga batari ko yaranabiziranyeho na Putin ariko niyo baba babiziranyeho Putin kumwica it was obvious kuko yari ari kuzonga inzego za Putin ari nayo mpamvu rwose badaca ku ruhande bemeza ko Nikolai Patrushev ari inyuma y'urupfu rwe bavuga bati ni Patrushev wahitanye umuntu sibyo Patrushev niwe wahitanye umuntu bamwita Mr. Grey Hair Soldier uriya muntu umusansusi cyane ni nawe buriya yeritini yabonagamo perezida ariko ndaramubwira ati ngende icuri ni fati leta uwa batu bengi tia putine ngekuwa mingi batakufa sibyo yego ariko aho hari abantu bari tayari gutanga amafaranga nicyo navugaga abo bantu bari tayari gutanga amafaranga back muri 2023 baracyahari baracyadafite na interest zo kuba bayatanga kuba baca mu basirikare b'u Burusiya bakaba amafaranga bakavuga ati mugambane nta gitangaza kibirimo nabyo mugani itiza niyo nomo sibyo yego uretse abo buriya muri Ukraine mu ngabo zirwanira Ukraine harimo abarusiya nuzajya wumva bariya bitangwa ni abaparamount abaparawati sinibuka bakomoka mu Burusiya buriya ni inyeshyamba zakaba zirwanya Burusiya bibereye muri Ukraine Ukraine nayo ayo mafaranga yayatanga abo bayitozaga bya gisirikare rero bari banafite ubushobozi bwo kuba batanga amafaranga nta gitangaza kirimo ahubwo ubicyabaye twatangiye kugira ama revelation turi guhishurirwa who are behind the incursion mu bantu b'Abarusiya ahubwo ugenda unyibutsa amazina ko harimo abasirikare bakuru abari abakoloneli general afite ni petingo ryitwa niba ari kano general koloneli general yes general Alexander ngo ibyemezo yagiye afata kubijyanye n'abasirikare ba bodyguard cyangwa se abashinzwe kurinda imipaka y'igihugu yagiye afata ibyemezo bigaragaza ko bigamije ku weekendinga cyangwa se guca intege defense zo ku mipaka
kandi ngo yabikoraga willingly kuko urumva mu generali mu ngabo ntabwo ayoboye ko iki cyemezo gishobora kugira ingaruka ku mupaka mbi cyangwa gishobora gutuma ubwiriye hano ba miscalculation ndetse ka kenshi ibyo byarabaye bibara amafaranga yes ubwo ibyo nabyo na makuru kandi abantu bagiye bavuga bati ni burengerazuba batoje bagize gutya ariko wabona ko ari ikintu kidasanzwe giheruka mu ntambara ya kabiri y'isi niyo mpamvu byashobotse bite byagenze bite ngo bikunde rega niyo bitabwo byo kugambana ubwo bushobozi ikremira bufite binyuze mu bafatanya nayo niyo bitabamo kugambana ariko it cannot sustain it they can't. Uyu nguyu kimwe muri ibyo byemezo yafashe ndavuga Alexander Lape uyu musirikare ukomeye mu Burusiya ndetse w'indwanyi ukunde kuba ari kuri battlefield urumva hari abasirikare abasirikare b'amamoko menshi apana moko nka nk'ubwoko ahubwo yego abasirikare b'indwanyi ba musirikare naho yaba hari brigadier general urumva ni petit ritoroshye tangiye kwinjira mu basirikare bafite tuwe twara hangaha ugasanga ariko ni umuntu uba ku rugamba no mu Rwanda barahari twagiye tubamenya cyane cyane muri Cabo Delgado abasirikare bya kumva nka bamuhizi n'uri mu general Pascal Muhizi ni mu general ni umusirikare bango amateka ye nyuma yuko abagiye muri Cabo Delgado abantu bagiye bayavuga akagwa ati numurwanyi nyine numusirikare w'ubugamba amateka yuko ashobora kuba ari indwanyi nayamenye kuko muzigeze kuyobora ingabo mu burasirazuba bw'u Rwanda ngoma Kirehe ngira ngo na ngoma Kirehe na Bugesera ni ngoma Kirehe na Kayonza ariko yadafite uturere dutatu nacyo gihe narahakoreraga icyo gihe sinzi abantu twaganiraga bavuga batari ko kuki ngoma bakunda kuyihindwanyi cyane ati ubusanga ahantu buri gihe kandi ko nta menasi kaze kukibaye aha abantu b'indwanyi zikaze andano babiganyaga ni abantu nyine baba bari bafite aho shini gisirikare yageze tabaza se izindi ndwanyi bahahaye bati dani reti dani gapfisi yarahayobowe muri yawe atanazwi cyane yego dodo yarahanyuze yari yanayobowe buri etoile de l'est ibingira afata amajyepfo ingabo nyine yarayobowe nizo zafasha amajyepfo yarahanyuze akomeza ajya mu majyepfo ubwo kwanze uguhera ibingira afata aho ba dodo baraza ba leti dani gapfizi baraza ubwo nge none ndi mu kazi hari bande hari afande mukasa yarahayoboye afande odari yarahayoboye na Pascal Muhizi yarahayoboye ahubwo atahantu kuki buri gihe bahahindwanye cyane Muhizi rero nawe bavugaga ko nyine ngari indwanyi ya nibyo rwose ni umuntu ngo mastering ikintu cyitwa urugamba nuko higeze kubaho ngo sinzi nzabaza rimwe umuvugizi w'igisirikare cy'u Rwanda niba nko kuvuga ibitendo by'ingabo z'u Rwanda wenda tubare bati kanaka yakoze ibitendo ibi nibi nkuko tuvuga operation Kitona yego tukavuga duti rwose muri operation Kitona afande kabarebe yategetse gutya na gutya na gutya bigenda gutya basi ukazagira nk'umunsi umwe asugongeza abanyamakuru yabwa ati kanaka yakoze operasiyo imeze gutya ko ngo ariya barimo abasirikare bafite operasiyo bagenzi babo nabo batekereza akavuga ati ngende umusirikare ubundi ubwo urumva ibyihebe bya Cabo Delgado ngo biri mu byamutangira cyane harya se wowe wagiyeyo bwa mbere akomandinze bwa mbere bajyayo yego ubwo nabivugiraga ko nyine hari abasirikare baba ari abasirikare kimwe n'abandi ariko bo bazwiho kuba fierce kuba abantu bakomeye ku rugamba by'umwihariko bya bintu byo mu biro baba bafite karite umusirikare mwiza ku rugamba ari karite za mbere ngo batunga baba bari creative yego creativity biri guhimba udushya duciye aha tugaca hariya dore byagenda gutya cya kabiri bari abantu bafata risk ikindi ni abantu bayobora bayobora sindi bo byumva ko ufite ton nyine bayobokwa kuvuga ngo bimeze gutya abantu bakunze bakabyumva yego bakunze no kuba ngo abantu rimwe na rimwe bafata ibyemezo nta muntu babashije niyo ngo kubaza cyane akenshi birica uri umuyobozi w'urugamba hari udukarite noze nsoma nyine abantu nk'abo baba bafite niba ikintu cyitwa intuition iri quick gutekereza yumva ibintu nyine ngo bumva vuba nyine actually mu magambo make IQ yabo iba ari nini tuvuga IQ ntabwo tuvuga intelligence quotient gusa tuba tuvuga na
emotional buriya IQ ibamo ibice bine nuko twe tugenda tukabifatamo kimwe ibamo ibice bine hakabamo kiri emotional hakabamo ikitwa diversity kwivana mu bibazo sinibuka n'ikindi hari iyo IQ intelligence quotient ari a diversity quotient ijyana no kwivana mu bibazo cyangwa no mu bihe bikomeye hari emotional kindi bayita gute mama we gutyo IQ yabo rero ndi kuvuga kombini izo enye ziba muri IQ baba barenze hari gihe ngo du baba bagiye ngo mu nama hari inama ngo yari hari bisaba ko abantu bicara nyine mu office cyangwa se muri sale simbiza abasirikare abagenerals abacyo abasirikare bakuru noneho na president w'u Rwanda yari hari nka commander in chief birumvikana w'ingabo z'u Rwanda ngo abandi baza bambaye ya myenda y'inani ya y'ibirori kwaba uniforms za gisirikare zabamo amoko myenda yo biro y'ibirori myenda yo ku rugamba cyangwa se yahandi mu kazi noneho ngo araza mu gihe abandi bambaye imyenda yo mu biro abenshi yo mu biro cyangwa yo mu birori abenshi yaje yambariye ya ngofero niba bayita casque simbizi imyenda yo ku rugamba ndetse n'amatibare ni ari Pascal mwizi waraza ni muri officiel si cyangwa ni story isa ni bana yumvanye umuntu kandi nawe nkuko wavuga wabyumvanye abantu nabyumvanye umuntu kandi uri numva iri very interesting yes nabyumvanye umuntu kandi uzi gukurikira cyane mu by'igisirikare ndetse banakibayemo urumva ko ni ibintu shobora kugenderaho ariko ni ikigaragaza ko ari umuntu w'indwanyi cyo nabivugiraga ni story duteye rero tuyihereye no kuvuga ngo he feels the job urumva rwo urugamba ni ikintu cyo a feeling ni twa tubereye rero kuri uyu mu general Alexander Lapin nawe ni umuntu uteye ngo gutyo amateka nuko bivuga ni umuntu uteye gutyo wo ku rugamba nubwo ari umusirikare mukuru ariko bimwe mu byemezo yagiye afata nyine bavuga ko byasaga nk'atari uri kubifata byayina byasaga nk'atari uri kubifata kwera umuntu afata kanama hari akanama ngo gashinzwe kurinda council iri tasked kukurinda umupaka rero mu ntangiriro z'uyu mwaka ngo yaragira dismantlinga asa n'uyijagaraje uko yari isanzwe ikora akuraho ibi amahame bagenderagaho ukubona ko akeneye kubashyira hasi utakora akazi kabo neza ubwo ibizo ni zimwe muri mu bikorwa abantu batekereza bakavuga bati ashobora kuba rwose ibi bintu biri mu bugambanyi naho twari duhere rero tuvuga ibyo ngibyo by'ukuntu ngo hari abasirikare bakunda urugamba cyangwa se barufiringa ibintu nk'ibyo ngibyo naho twari tubihereye kugira ngo ngaruke mu kiganiro neza hanyuma andi makuru rero aravuga ko hari abasirikare bo ba Ukraine ngo kubera kutaba kudatozwa kuba taba trained kuta gye experience ngo bari gutuma Ukraine iri gutsindwa ndetse uduce twa tugafatwa cyane cyane mu iwabo cyane cyane za Donetsk n'ahandi n'abasirikare bari kugira ngo bakanga kurwana batazi kwa kundi wende mbundi shobora kuba disassembled kongera kuyisubiranya bego ni ibintu biri na basic bitabagira igihunga bakibuka ka ibyo bintu mbundi hari gihe ushobora nko kurasa ikita mugani wawe badiza assembled ukabona ibintu bimwe biraguye bisaba kongera ukayiteratera cyangwa ikaguta igisarimwe ukayirekura agihe wibagirwa no gushyira kuri nyama ya bure cyangwa se kubanza kuko imbundi irashitura wakibagirwa kubanza gushaka uburyo itagushitura yagushitura ukabura jugunyura rekuye akenshi bijyana no kubura experience bijyana n'ubwoba buri abasirikare babahoga babaho benshi cyane yumva isasu nakajya munsi y'umubona muri uniforme ariko ukanye ko nayanyagiye munsi y'uburira ahubwo isasu riravuga gataruka wese nabarizi noneho muri Ukraine bo urumva hagiye habaho ibibazo by'abasirikare benshi badizatinga barakubwira ko uyu munsi mu bibazo bya mbere bibangamiye Ukraine harimo desertion abasirikare benshi barahunga igisirikare byageze igihe inteko ishinga amategeko y'ubwayo yicara ikuraho itegeko ryahanaga umusirikare wadizatinze baravuga ngo umuntu wese twashyiriyeho igihano wese wakatiwe dutegetse urukiko ko umuntu wese ufite igihano yakatiwe kuba yadizatinze ko kivuyeho ariko igihe yemera kuri ziyuminga service kugaruka nyine mu gisirikare benshi mu bajene barahunze bahunga igisirikare ku mpamvu zisa nk'izo bageraho bahindura amategeko baravuga ngo umuntu wese uri munsi y'imyaka 50 ntiyemerewe gusohoka gusohoka gute ubwo no kuva kujya hanze yego byageze igihe ibihugu birimo na za Polonye
n'ubudage bifata nababihungiyemo babanyayikirene babajene bikabajyana mu gisirikare kubatoza ngo bazatabarira ikirene ikirene igenda igira ibibazo by'abasirikare cyane kubera uko kudizatinga ndetse no gupfusha abasirikare benshi bishingiye kuki ku mubare muto w'abasirikare urumva n'umwanya muto wo kwitoza abantu barajya kwitoza iminsi ingahe ngo mujye ku rugamba iminsi ingahe mujye ku rugamba iminsi ingahe mujye ku rugamba nuko bagishyira mu nzira z'urupfu nuko bicisha bituma rero bamwe mu basirikare ba Ukraine bapfimbura gihe bagira ubwoba ibintu bibagora cyangwa se bibabana bibi cyane sibyo rero aba bari kugenda bahunga none cyangwa bavuga ngo nibo bari gutuma Ukraine itsindwa bararengana mise nyine batanga iki witoje ibyumweru bibiri se uretse kukujyana ku rugamba urakora iki uri kurwana abenshi ni abarukurutu rukurutu nibundi niri kurutu ni aburi buri mushya nyine mu gisirikare abenshi ni barukurutu rero umuntu ni mushya kandi ni ntambara y'ikorana buhanga kuryiga it takes time ntabwo none ubamwe ni gisirikare n'umuhamagaro wabo urubizi ko ibyo bintu nabyo bikonta ibyo nicyo se mu gisirikare gusa ariko n'ahandi hose igiye mu kazi atari umuhamagaro ibintu dakunda none cyakabiri bakujyanye ku rugamba ari ryo kubitira nta bindi winjoyinze uryo baguteye mu service kwabanze kugira ibindi winjoyinga niba urukajya ku rugamba yose kwinjirira ku rugamba none nta n'umwanya wo kwitegura uruhare none igihugu kitari no kwavansa burya kwinjira ku rugamba abantu bari kwavansa bitanga morale bituma abantu barushaho kugenda bagira akagufu bituma abantu barushaho kumva icyo barwanira bituma abantu rwose barwana bashishikaye ariko kugira utya ubajyanye ku rugamba muri gutsindwa muri gutakaza bafite amakuru ya bene wabo bamaze iminsi bapfa cyangwa se bicirwa ku rugamba babonye abo ibikompura byaciye amaguru baza bagiye ntibagaruka abo morale ni nke kandi morale nayo irakubitisha rugamba niyo mpamvu buriya batazakubeshya ku rugamba ari njye bemera abantu ati mwinywere ibimogi mwinywere n'akabyeri umugi gifuri atari indisipurine bari kubigisha mubanze mugire morale idashoboka niyo mpamvu mu biganiro biba ku rugamba igishego kiraza cyane abantu babanze bagire morale niyo mpamvu baririmba birengagiza ibikazi umuntu araririmba se shahu mukanya inkuru aza kubona aravuga ati batwaye kandi gace cyasifu yari iragiye marinka iragiye each and every minute people are losing their lives ibyo rero bihita bigabanya morale niyo mpamvu abantu badizatinga niyo mpamvu bamwe bari kuyamanika bakabwira uburusiya bati turaje buri uzaba ureba intambara irangiye bari guhana prisoners of war uburusiya bwashyizeho na radiyo n'umurongo ushaka kuyamanika ahamagaraho yego wari ubizi ku cyombo ye twabigarutse wa barababwira bati wowe ushaka kumanika uvuge ko intambara byanze shyira kuri line iyi n'iyi tugufashe ndakubwira ati none ugera aha n'aha umanika amaboko tugutwara abasore bacu bakwakira turabafata neza muhumure wewe tubona batwara muri mu Burusiya yes nyine cyo mvuga ababwira ko ari buze kubafata neza batari buze kwatocaringa kubiza bazabakoresha barwanya cyane nuko nguko ibintu bimeze ni ikibazo kibakomereye bigeze no kugera igihe bagira ikibazo mu ngabo cya turuma ibi ngibi ni byatangajwe n'igitangazamakuru Associated Press ni igitangazamakuru cyo muri Amerika kinakotinga cyangwa se kinagaragaza rwose ibyo abakamandazi bavuga baza brigade zinyuranye ndetse n'abasirikare aba ngarimo abasirikare bamwe bo muri brigade y'ijana na cumi mu ngabo za Ukraine cyane cyane ziri kurwanira muri Ukraine muri turiya duce twa Donetsk aho Uburusiya burimo gufata uduce n'ahandi hanyuranye ndetse kamanda wa brigade ya 47 akaba avuga ko mu magambo ye ngo this is also the reason we have lost nayo ni impamvu twatakaje ni kamanda wa brigade ya 47 nk'uko bivugwa cyangwa byanditswe na Associated Press ibi ngibi ntabwo ari nuko byandikwa na Associated Press nabyo ni inkuru nicyo ninda kukubazaho gatoya ko byandikwa n'igitangazamakuru kibura cyo muri Amerika cyangwa nuko ugiye shaka kuyobya abantu ubundi nubona umugore atakati rwose turi kurara mu rugo cyumenya ko atari ijoro rya mbere baburara keretse abaye ari umugore udashobotse sinzi icyo mvuga niba abantu bari kucyumva nubona umugore yavuyemo umugabo waterega burya eshatu tumaze iminsi tutarya ntabwo turi guhaha nakubwira icyumweru ujye wumva ukwezi biba byarakomeye kuko babika amabanga bagira iki niba rero Associated Press igeze igihe itaka ikavuga iti ko byakaze
kabantu bari gute ko bari gute impetso biba byakaze Ukraine ifite ikizo cy'abasirikare ni mpamvu mbabwira ngo otanirisanga mu nzira ebyiri kurangiza intambara cyangwa kwirwanira ni nayo mpamvu rega buriya hari hamaze kugerayo abasirikare benshi ba otani batangiye kurwana muri Ukraine ariko nabo ntibizaborohera kugeza umunsi otani zarwana nka otani byeruye hari groupe rero y'abanyamerika abasirikare b'abanyamerika babacancuro amakuru yamaze kwimarginga cyangwa se yagiye hagaragara aravuga ko rwose kuva se nibyanonaha ngo si byanonaha bafite uruhare rukomeye cyane mu mirwano bari gushyigikira Ukraine ku rwego ruteye ubwoba bitangiye kumenyekana cyane nyuma yuko Ukraine yinjiye muri Kursk n'abasirikare bo mu itsinda rifite izina ryiyise ndabaza no kubabwira nimba ari foko nimba ari fika ni itsinda ry'abasirikare batari nabakeya kandi batagiye none aha ngaha mu gihe Burusiya rufite Wagner niki ko twaze tubivuga abana bo bafite itsinda ryabo kandi rimaze iminsi muri biriya bitero byo muri Ukraine haba mu buryo bwako kanya no mu buryo buri direct cyangwa buri na indirect buziguye n'ubutaziguye nkaba nakubwira ko ari itsinda ryatumye na envoy wa America mu Burusiya ahamagazwa ni itsinda ryitwa Forward Observation is a group FOG mu magambo ahinnye FOG cyangwa FOG ibi bintu birasobanura iki kugezaho hakoreshwa abamercenaries ibi bihugu byose bikomeye bitunga abamercenaries ariko bikoresha kandi baba banatujwe ku rwego rumwe n'ingabo mu Burusiya muri Ukraine uzingo Ukraine kwanza Azov battalion uzingo bameze bate n'abantu b'abavolontari bahagurutse ariko leta ibibonyira abafinansa bafama igisirikare gikomeye kurenza ingabo z'igihugu muri iriya ntambara ya Ukraine Wagner group niyo yatumwaga ingabo z'Uburusiya zananiwe FOG wiyita abasirikare abacanshuro ni izina ukuba kubwira ngo Blackwater ni abacanshuro baba bacanshuro baje aha muri Congo badafite interest hariya muri Ukraine FOG America biherejeyo abasirikare ibihumbi n'ibihumbagiza kandi bari fort bakomeye sibyo kubera iki batangiye no gutangaza ngo FOG iriyo ubushize hapfuye abasirikare b'abafaransa abafaransa bati rwose aba ntabwo ari abaregionnaire bacu bariyo n'abavolontari bafashaga gutoza ingabo za Ukraine abarusiya bakize bazitorezaga ku rugamba batoreza ku rugamba kabo dufite abo twishara abo twikiye ku rugamba identite zabo zikabiza u Faransa ibyo bitwarwa gake abarusiya ntabwo bo bakabya cyane mu bintu by'itangazamakuru iyi foge batangiye kuyivuga kuko raporo y'ikigo cy'ubutasi bwo hanze mu Burusiya cyitwa SVR ya concludinze ko ibihugu bitatu aribyo bifite uruhare hariya Amerika Ubwongereza na Canada nibo bayoboye operasiyo zose zo muri Kursk iyo operasiyo abarusiya bavuga ko mu bantu bafashwe harimo abanyamahanga ariko rimwe na rimwe ntibashobora kubigutangariza ngo bakugenga amazina ya nayo kubera iki bariya nibo bafashwa muri bya biganiro by'ibanga bituma birangira Uburusiya na Amerika bahawe POWs cyangwa se prisoners of war batangwa kubera ibiganiro by'ibanga bikorwa muri ubwo buryo aho hari harimo benshi Uburusiya bwafashe Uburusiya bufite abasirikare ba Amerika benshi bafatiwe hariya ariko kubera ama deals abo ngabo birinda kuba pibriya hari igihe banakubwa bati have ejo niho ujya kubona ukabona wenda hari ibihano byari gufatwa ntibifashwe yego ejo nibyo kubona ukabona hari intasi y'Uburusiya yari yafatiwe muri Amerika wenda yitwa kanaka barayirekuye ejo niho bajya kubona ukabona bagambaniye Zelensky bati tushyizeho kanaka ibi bihugu biraganira ntabwo kuba n'ibitangazamakuru byo mu burengerazuba byatangiye kwandika ko FOG iri hariya ntabwo ari impanuka nuko babizi kamakuru yamaze kumenyekana bari kugira ngo ejo bitazabasanga aho ngaho gutyo gusa abantu batungurwe nabyo ni itsinda ryakuruye amaso y'abanyamakuru cyangwa se ibitangazamakuru bitandukanye cyane cyane byahereye hehe byahereye ku mafoto n'umwe mu bagize iri tsinda rya FOG cyangwa FOG yagize gutya asangiza abamukurikira kuri Instagram hanyuma avuga atakazi tukameze neza cyane avuga ati dore abahungu muri Ukraine ati abahungu mu Burusiya bana muri Ukraine kuko bavuga muri Kursk hanyuma rero
kurundi ruhande na konti ya Instagram iri official birya bitango official iri verified yiri tsinda rya FOG yagize gukurikira hi photo kubaye kurikira noneho yerekanaga abanyamuryango biryo tsinda bagira kuri batatu bahagaze imbere y'imodoka ya gisirikare uti imodoka ya gisirikare se ntiyabiye handi ubutumwa cyangwa ibyo bita caption bwari buherekeje iyo photo nibwo bwavuga ngo abahungu muri casque ariko noneho abantu bakongera bakagira impungenge bati wasanga ari kwikina bakukira ibyo bita coordinates coordinates ni amerekezo umuntu agaragaza ngo ubuhano twicaye buriya none ahangaha Kigali aha twicaye kuri place hafite coordinates za umuntu ashatse yatavuga ngo Yves na Jado bari kuganirira ku hantu hari coordinates n'izi ari TTD n'iyi ku rwego n'umuntu ashatse yakurasa muri ubwo buryo yego nicyo bita coordinates izi coordinates rero cyangwa amerekezo barayakurikiye babona ko iyo poste koko yakozwe abantu bari muri cask ni bitangazwa n'ibitangaza makuru imyanya kandi bikomeye bisanzwe bikora inkuru umuntu yakizera ibyo bintu bikaba binagaragaza ko abacanshuro b'abanyamerika bamaze igihe bakorera muri Ukraine kuva muri 2022 nta kuva Uburusiya bwabatera bwatera Ukraine nabo bari bariyo ntabwo ari bashyashya bazije mbere k'intambara yari yariteguwe bari babizi uko bizakomera ariko kora icyo cyo kubita abacanshuro n'abasirikare ba Amerika n'abasirikare ba Amerika bari hariya ahubwo mu rwego rwo kuregitimiza kuba bahari bakitwa abacanshuro none abasirikare bari hariya mu mwambaro w'abacanshuro kizigenza wabo akaba yitwa Derrick Bales yego even ndagushimiye wakoze cyane yakoze Theo wadufashije kuri